Umupolisi uri ku burinzi, umukobwa araje amwiba imbunda, arangije ahita yirukanka. Uyu mukobwa yibye imbunda umupolisi, arangije ahita yirukanka, atangira kwirukanka mu mazu, yurira escalier. Ese biragenda bite? Ugiye gusobanukirwa. Nzanye filime nziza y'ubwenge udakwiye kuba wacikwa. Umukobwa yatangiye kwiruka, umupolisi nawe amwirukankaho, agenda akatakata aho abonye hose, ari nako rwose umukobwa mukwepa. Haza undi mukobwa aramubwira uti: "Dutabare, hariya muri kiriya cyumba ntabwo bimeze neza." Uyu mupolisi aramubwira ati: "Ba witonze gatoya." Umukobwa araza ahita afunga neza. Uyu nawe mu gihe ari gukingura, ari kureba ibyo ari byo, wa mukobwa wamubwiraga ahita amusunika, arangije ahita afunga, ashyivuniramo urufunguzo. Uyu nawe araza aramubwira ati: "Mupolisi namuzanye," ati: "kandi araje yumvirize buri kimwe cyose kiri kubera ahangaha, turebe ko twabasha gutabarwa." Disi aba bakobwa bashobora kuba bashimuswe. Umupolisi nawe ku rugi aracyakomanga, avuga uti: "Munkingurire," ati: "kandi ngomba kuba nabahana nimutabikora." Uyu nawe ati: "Afande, ntubifate nabi," ati: "turagira ngo ubashe kuba wadutabara." Umupolisi aramwumva, ati: "Dutabare, turi mu buzima bwacu buri mu kaga." Ati: "Ndabyumva, niba buri mu kaga ni mwebwe mwabwishyizemo, namwe munshyira mu kaga. Ndavuze ngo kingura." Umukobwa atangira kumusobanurira: "Badushimuse, barimo baraducuruza." Abangaba mu gihe bakivuga ku ruhande, arimo asobanurira umupolisi, hari abaje. Nzanye filime nziza nk'iyi kugira ngo mubashe kuba mwasobanukirwa, irimo rwose ubwenge bwinshi cyane. Wa mukobwa ahita afata imbunda, arangije ayishyira mu musego, ari nako haza abagabo. Disi umupolisi yatangiye kumva abakobwa, yatangiye kuba yabumva, araceceka rwose, aratuza, atangira kumva. Haje abagabo bateye ubwoba cyane, bashimuse abakobwa, ari nako rwose uyu nguyu w'imisatsi yafungiye inyuma amubwira ati: "Dore ko ari agakobwa kakiri gatoya," ati: "niko nakuzaniye, niko ugomba kuba warongora, niko ugomba kuba wakwinezeza." Aba bagabo ni abagome. Uyu mugabo niwe ucuruza abakobwa, niwe uri kubwira uriya musaza wundi ati: "Rwose," ati: "kariya gatoya niko nagushimiye," ati: "ndabona kameze neza," ati: "ndabona rwose ariko ndatapfuna bikagenda neza." Akana kabasha kugira ubwoba, akana kagira ubwoba. Ibigabo ni ibigome, reba nawe amasura yabo y'aba bagabo, uri kwibaza nawe. Umupolisi arimo arabyumva, yatangiye kuba yabyumva, yatangiye kuba yakumviriza neza ikijya mbere, ari nako rwose amubwira uti: "Ugomba kuba wanyongera tip, ukanyongera n'andi mafaranga," ati: "Ikitabuze ni amafaranga, nanshimisha ngomba gukora nanjye iyo bwabaga nkakwishyura." Abakobwa bari kubyumva. Ati: "Rero mufate," ati: "ni amasaha 2 yonyine muri bumarane," ati: "kandi nta kibazo, ubuzima bwabo bumeze neza, ntugire ikibazo, nushaka ushokera aho ngaho." Ati: "Urabizi neza," ati: "ngiye ngomba kurya neza kandi nkisangiza," ati: "nta kindi." Aba nabo bari kubyumva. Iba ari abagabo, icyo batazi ni uko binjiriwe. Umugabo akomeza kumubwira uti: "Twakoranye igihe kirekire, ndabizi neza, ntabwo nagusondeka." Ati rwose, abwira umukobwa ati: "Rwose mwegere ubundi muryoherwe." Uyu nawe rwose avamo aragenda, uriya mukobwa arasigara. Uyu mugabo atangira kumusatira, amwegera rwose, amukoraho rwose. Umukobwa ntabwo abishaka. Bashimuta abakobwa bakabasambanya ku ngufu. Umusaza yatangiye kumukandakanda nk'ukanda avoka, amubwira ngo: "Uri mwiza, tugiye kuba twagirana ibihe byiza, jya muri mood hakiri kare." Ikigabo reba ukuntu kimureba, kiramurebana umujinya. Ibaze nawe gusambanywa n'iki kigabo udakunda, utazi ngo ni bwoko ki. Ikigabo kiri kumumanuka, kimureba, kimwitegereza, kiri kureba aho kimuhera. Umukobwa nawe ntabwo ashaka kumureba mu maso. Tugaruka ahangaha n'uyu mugabo nawe arangije rwose atangira kuvuga ati: "Buri kimwe cyose kiratuje kandi kimeze neza," ati: "Boss, ataka neza, ntugire ikibazo," ati: "kandi ibintu rwose biri mu mucyo." Umukobwa agira ubwoba. Uyu nawe ku ruhande atangira kugira ubwoba, ari kubareba abagabo. Ese uriya mupolisi araza kwivana kuri aba bagabo ko mbona rwose batifite igitinyiro gikomeye cyane? Abagabo ni abagome. Umukobwa nawe yapapwe. Araza aramubwira uti: "Ugomba kwemera buri kimwe cyose," ati: "kuko wishyuwe," ati: "kandi wabyemera utabyemera bigomba kuba, nta mishinyiko ngufitiye." Umukobwa nawe yararakaye. Ikigabo nacyo ni uko giteye. Imana nyagasani, abana b'abakobwa mujye mushyiramo ubwenge, ibintu byose mubona bishashagirana ntabwo ari zahabu. Umupolisi ari kubyumva. kubyumva, intambwe ku yindi, ijambo ku rindi. Umugabo yatangiye gukuramo, agiye kumusambanya, agiye gukora ibyo akora. Ubundi rwose yamaze kwishyura, arangije aramubwira ati: "Mbabarira cyane." Ati: "Ngewe ibyo bintu ushaka ntabwo nabikora." Ati: "Nta nubwo nanatekereza." Ati: "Wowe ntabwo naryamana nawe." Ati: "Ubuzima bwanjye naba ndi kubushyira mu kaga. Icya mbere cyo ngiye sinagushimye." Atumva mukobwa araseka rwose. Ati: "Ngomba kugukora icyo nshaka, ariko nakubwiye." Ati: "Wowe nakwishyuye ayanjye, ngomba kukurongora kandi nkishima, ukanshimisha, ubuzima bwanjye nkumva ko nyuzwe. Ndashaka kuruhuka ku bw'amafaranga yanjye." Umupolisi ari kubyumva rwose agahigima. Umukobwa yarebye ku ruhande, umugabo atangira kumureba imiterere, amwitegereza, amuzamuka, amumanura. Ese birarangira bite? Ikigabo ni ikigome. Mana nyagasani, niba ugeze ahangaha utarakora subscribe, yikore kugira ngo tubashe kuba twajya mbere. Uyu yaje kurunguruka wa mupolisi, amubwira uti: "Do, nakubwiye ibyo nakubwiye, wabibonye?" Ati: "Nabyumvishe." Ati: "Nabyumvishe rwose." Ati: "Wowe," ati, "ube hafi dutabare." Aramubwira rwose, ari kumubwira ati: "Humura." Ati: "Byose ndi kubyumva." Ati: "Kandi ntugire icyo ukora, ndi hano kugira ngo mbashe kuba nagutabara, kandi wagize neza kuba watumye nza aha hantu kugira ngo mbashe kumenya buri kimwe cyose." Umukobwa rwose arimo araganira n'umupolisi ku ruhande. Ese ugiye kumenya buri kimwe cyose rwose? Umukobwa aramubwira uti: "Afande," ati, "uhamagare n'abandi." Ati: "Nabyo ndabikoze rwose." Ati: "Namaze kubahamagara rwose." Aza ahangaha ku ruhande, arongera aragaruka, amaze gusinyara rwose. Umupolisi icyo atazi ni uko rwose avuye kuvugana n'umupolisi, yaramubwiye ati: "Ndaje gatoya, niba ugira ibyo ushaka ubikora, ariko ndaje gato rwose." Akomeza kumviriza, arangije aramwegera, aramukurura, aramwegera kugira ngo rwose abashe kuba yakora ibyo akora. Mu gihe rwose agiye kumusoma cyangwa se arimo kugenda, ari kugenda amwikoreshwaho gutyo, ni uko nguko, ni uko ari kubikora. Umukobwa ntabishaka, ari kubikoreshwa rwose n'iminsi, iminsi rwose ni imitindi. Ari nako uyu mugabo amubwira ati: "Kandi ndakwica." Ati: "Nanabikora, narangiza nkanakwica." Akomeza kumufata, amwegereza, ashaka kumusoma ku ngufu. Mana atabara! Umukobwa yahise amwiyaka, ati: "Ndakwiyamye wa rugabo we." Ati: "Ngewe ntunankoreho, ntiwongeye kunkoraho, uri kunuka." Ati: "Ngewe ndi kunuka sha? Ku mafaranga yanjye ngewe ndi kunuka?" Umupolisi nawe acyari kubyumva, ati: "Ngewe ndi kunuka, ngewe umukire sha?" Ati: "Ngewe mpite nkwica none ahangaha, bazana undi utari wowe." Umukobwa nawe yamaze guhumura, ati: "Ntuzamenyere n'ikindi gihe." Ati: "Ngewe mfite amafaranga yahita anakwica." Yahise akurayo imbunda muri wa musego, ati: "Urongera no kugira ijambo uvuga, uwo mutwe ndahita nkumena." Umusaza ubwoba buramwica, arangije rwose ahita amanuka aricara. Umukobwa nawe arahaguruka, amutunga imbunda, ati: "Ndahita nkwica." Ati: "No." Ati: "Reka kunyica." Ati: "Reka ibintu tubihandlinge neza cyane." Wa wundi avuyeyo ngo yumva urusaku, nawe ahita ayimutunga, ati: "Wa mukobwa we, warasaze." Ati: "Ibyo bintu urimo urabizi? Iyo mikino yo gukina urayizi?" Ati: "Manura iyo mbunda vuba." Ati: "Ubundi ninde wayiguhaye?" Uyu mupolisi ari kubyumva rwose, bigeze uwa Ndabaga, ati: "Manura hasi se vuba." Yarahumiye, ati: "Nayo manura, ahubwo uwo mutwe ndawumena." Umugabo ni umugome, umukobwa nawe rwose ni akasamutwe, ntagashyirwa hasi. Akomeza kumutera ubwoba, amubwira ngo: "Ahangaha harimo buri kimwe cyose, mfite intwaro ziruta izo ngizo." Uyu yahise ava, ati: "Stop." Ati: "Mukobwa, manura iyo mbunda." Ati: "Gira vuba." Ati: "Tworoherane, ibintu tubyoroshye gake gake, tubitware gakeya." Aramwegera rwose, ati: "Mukobwa mwiza, manura imbunda, ibintu byose ntabwo ari fight, mubanze mwumvikane. Niba ari ibyo wabibye, babanze ubibasubize." Ati: "Tuza, oroshya ibintu, mukobwa mwiza, udakora amabara." Atangira kumwinginga, ati: "Ndabona warakaye." Ati: "Ariko ihangane, ibibazo byose ntabwo bikemurwa ku rupfu. Urimo urakina n'umuriro, urimo urakina n'umuriro, have, have, have." Aramwinginga, ati: "Buri kimwe cyose twakiguha ahangaha, turihagije." Umupolisi atangira gutereta umukobwa. Umukobwa yarakaye. Wibuke neza, mu kanya yari amaze kumusinyara, ati: "Ngiye kumwica." Ati: "No." Ati: "Manura, manura gake gake." Abapolisi rwose, aho muri kureba iyi movie, ndabashimiye rwose. Mukomeze muturebe, mutwitegereze neza, mukore comment. Arangije ahita ayimutunga, ahita haza n'abandi. Wa mukobwa nawe yahise ajya guhamagara abandi bapolisi, baba babiri rwose. Aba nabo rwose bahita bajya ku ruhande, barabafata, ati: Mwebwe mugomba no gufungwa, mukabasha kuba mwakatirwa burundu rwose. Umukobwa yahise amuhobera cyane, ati: "Urakoze cyane kuba wagiye kuzana undi mupolisi." Ati: "Ubu ngubu ibintu byose bigiye kujya neza rwose, bikunda neza." Ati: "Ibi bigabo babifate babifunge, ubwoba bwarabishe." Umupolisi arababwira ati: "N'ubundi mwebwe twari tubarwaye ko tuzabafata, ariko isaha ibaye iyi ngiyi kugira ngo tube twabafata rwose." Mbabwira ngo niba wakunze iyi filime Abakobwa Rwose Baratabawe, agasobanuye kacu ko ni buri munsi kandi keza nk'aka. Niba wakunze iyi filime, kora subscribe, unayisharinge rwose, ubundi udutere ingabo mu bitugu, turusheho kugenda rwose twemye tumeze neza. Filime nk'izi ngizi z'ubwenge zo ni akagaruka. Mbabwira ngo rwose ndabakunda. Umupolisi rwose ashimiye umukobwa ngo ibintu wakoze ni byiza, nubwo wakoreyemo amakosa, ariko ni byiza cyane. Ubutaha ujye uvuga, ubundi tubatabare. Ubu nta bandi mahitamo twari dufite rwose, ni buriya buryo bwonyine. Tubabwira ngo filime yacu ni nuko igenze.